Ko ntabwo utekereza Reka mu noneho buzima. nkwereke, reka nkwereke. Nasi ubundi reka Sina. nkubaze. Ndayakora. Oya, baretse gato ngo Nawe ibanga. ubundi nkawe wahuruje umuntu wowe, oya, baretse. Ntabwo njya umuhamagaye. Kandi avuze ngo Ntabwo mama. amuhamagaye, ntabwo Ntabwo amuhamagaye. muguhamagare kuko manca. Avutse 10. Amafaranga yanjye. Ese ubu Mwamaze. Okay. Eh. Reka nawe. Nawe so nka Umva shenge. Ntabwo nje gukangagiye rwose. Zana. Bitatu. Ariko We. ni Ni bitatu. Mbese Ndayikora. nakwishyura Ibintu amafaranga yawe? byose se nakwishyura 50? Aha ni iwanjye, ariko none lodge yayishyuye, lodge yayishyuye. Lodge se? Ariko ntawe urimo arananizanya nawe. Oya. Kuramo bene wacu. Bora murimo bene wacu. Ariko ubundi reka nkubaze. Umwana se. Ubundi reka nkubaze, mugabo, ubundi waje wenyine? Njyewe nza nigenda. Biriya bikamera ni ibiki biri kuza aha ngaha bibiza bituma? Kamera niyo igomba muba muri ku karubanda. Turi kwa rubanda se ni ngombwa muzane kameramani? Yewe, ahantu ugenza. Wa kameramani, zimya icyo gikamera. Bantumije afise. Zimya. Kubita umuginga. Zimya. Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye komorwa, genda ubarebe wumva uburyohe. Byemeze neza, ibintu ni fresh cyane. Murabona nk'ibisanzwe ibintu n'uburyo iyo naje kuri kamera ibintu biba ari ibindi bintu kabisa. Naje hano hantu barahamagaye, hano hahiye umugabo bita Nzovu arimo arakorera ahantu. Genda ashaka kugira ngo mbereke icyo bita show. Show igiye kubera hano hantu ni ibindi bindi. Aha ndabona ndi bakubita iminsi mwe abantu. Umugabo mugufi witwa ngo Elephant, ibintu arimo arakorera aha ngaha ndabona bigiye kuza. Ndakura guys, mumugore muze kuntabara kuko ndabona ngo ari buhangwitse inshyi. Reka nze numve ese muze mukomanga numve igiye gukiza abantu ko urimo urarwazamo. Wasanga ari uwo guhamagara abashinzwe umutekano, urabahamagaye. Ahubwo nushobora kubuhamagara ubundi nkawe, ubundi uruguhamagara. Ndetse muzi gute no kumbona hahiye? Nishyura amafaranga yanjye wakoze. Nk'uryo se twajoyinze turaga. Ngwino aha ngaha, njyanye nawe gute se? Gute? Meza amafaranga yanjye. Byagenze bite se ko Umva. muhamagaye? Nawe ntabwo bikureba, ndakwiyemye nawe. Nkawe uri kuza udukomangira kubera Dusobanure, reka dusobanure. Uyu se ni iki? Ni umutekano, ni umuyobozi Nzovu, byagenze bite ko ushinzwe wamuhamagaye? iki? Wewe. Umva, twajoyinze. Bamuhamagaye. Mwajoyinze. Njyewe gute se ko ushaka kunkubita? Mwajoyinze. Ariko tube tureba. Mwagize gute? Uyu mukobwa twasangiye nayo mfite ahantu nagurishije akabanza. Abangaba nibo bandi bagotomera bakajya muri toilette bakihaga inzoga bakaziruka, kongera agatangira bundi bushyashya. Kandi wowe ukiri hahandi? Ndi nkihandi. Noneho amafaranga twaje tuje kuryama ntarimo kuyishyuza. Eh, ntabwo mwe nyine se wakishyura Reka amafaranga? mbanze nkubaze. Neza ko icyo yankosomye. Ziba. Ko Ngo reka nkubaze undi, yankosomye. wowe Eh, ushinzwe iki mu buzima? None se njyewe Uri umutekano, uri umuyobozi, yaguhururije nk'iki? Umutekano njye barahamagaye. Uri iki? Nze ndebe ibyabaye hano, ni ibiki byabaye? Ubundi umugabo mbwa akubitwa urushyi. Oya se mwirwa. Wanze umbwize ukuri. Oya, mbwira akagabo. Uretse buri Ubundi ibi nakubwiye urabizi neza. Njyewe icya mbere Mbere ko murimo murarwana, ikibazo winsekera cyawe nta ni iki? mugabo Ikibazo cyawe ni ikihe? winsekera nyine. Buriya Ntabwo ngenda. Kugira ngo nkwishyure, kugira ngo nkwishyure, kugira ngo nkwishyure. Ngwino hano. Mwe fagitire. Winkoraho. Mwe fagitire, ujye kwishyura ibyo wanyweye. Vuba wakwishyura umuntu w'abandi wowe. Ok, reka nkubwire, sibyo? Nimushaka ko nyine bituza biratuza. Nimushaka ko bihamba biba nyine. Ujya kwishyura umuntu w'abandi w'inzovu. Kano kagabo. Wowe Wifata wifata mu mu mutwe. mutwe, wifata akagabo, ariko wowe uri umuntu w'umugabo. Ngende umugabo. Ni akagabo. Nimba Bamuwe ni akagabo. Nimba mvuye gufata ku mupuri ni unyise akagabo. Ukuri ni uwo mugabo wawe, sibyo? Njyewe na mugabo Uragotomera amawisiki. Siba ariko. Nawe ziba. Sibyo, reka noneho, reka noneho kuri fagitire turebe fagitire twumvikane iki ibyo twanyweye n'ibyo twariye. Funga umunwa. Nawe funga umunwa. Noneho inzovu izajya ivuga n'urushishi ruvuge. Nzovu, wishyura umuntu w'abandi, ariko nimba wakoze Ubundi ibiki? Reka nkubwire. Eh. Reka nkubwire, sibyo? Eh. Tujye tureba nimba umuntu yakosomye. Umva sawe, kujya igishijwe ngaha, vugishwa uvugishwa ngaha. Ntangira no gukomereka. Eh, reka mbwira, twumva ziba nawe wavuze. Uno mugabo njyewe twavuganye amafaranga. Sinanamuzi pe. Njyewe ikintu n'ubundi nikora ni ibisanzwe ahangaha, ntabwo ari mu rusengero dusanze. Nawe ni ukuri kuza wimonogiza, uza uvuga ubugambo udukomangira, ubundi ngiye kumuniga. Ubusa mushobora. Akase. Ako se umuntu w'umugabo ufite umugore n'abana uramubwira akangaka? Turize. N'ubundi nta kintu ashoboye. Aho se ubundi amafaranga y'indi baba baguha? Mbese nimba ntacyo ashoboye, muramwishyuza iki? Banza wumva, njye aba ari akazi kanjye, amafaranga twavuganye. Uravuga ngo ntacyo ashoboye, urimo uramwishyuza iki ubundi? Wa mugabo wundi, wowe ndi kuragira. Nereka nkubwire. Urumva ngo ntacyo Kuki ashoboye. utarebye Mpereza amafaranga yanjye. ko twabwiye ko ndi bukwishyure kwaje kwa pura, ukagotomera inkoko, isamake? Kuki utangira impuhwe? Njye umva, reka ntugire impuhwe ziki se? Wowe icya mbere ni uko nyine twe twavuganye yuko amafaranga ugomba kuyampa turi mu gihugu. Ibindi, niba waje ukaryoherwa, niba wazanye uburebure bwawe hafi ya nabi, Ubwo ukumva yuko rero nyine ufatika, yigendere. Mpereza amafaranga yanjye nawe bitaba induru pe. Sha, ndakwasa pe, hari ikintu bita ngo ishoka. Nzovu hano no muri umukire. Nange mwemeranye. Nawe rero wataha se? Nange mwemeranye. Nayakubwire. Nange mwemeranye. Senkani. Nzovu gaje. Nk'uko yakubwiye ngo ikibanza ngo yagize ibiki. Kandi bavuga ngo hari Twavuye inkoko, Senkani. bavuga ngo hari inkoko. Iyo nkoko nayiriye, nayimusabye ko nawe utekereza Reka mu none buzima. nkwereke, reka nkwereke. Nasi ubundi reka Sena. nkwereke. Ndayakwereka. Oya, baretse gato ngo Nawe banga. ubundi nkawe wahuruje umuntu wowe, oya, baretse. Ntabwo njya umuhamagaye uyu Kandi yavuze ngo Ntabwo umuhamagare. amuhamagaye, ntabwo Ntabwo amuhamagaye. muguhamagare kuko manca. Avutse icumu. Amafaranga yanjye. Ese ubu Namaze. Okay, Eh. reka nawe. Nawe se wanka? Umva shenge. Ntabwo nje gukanga agiye rwose. Zana ya fagitire. Nje Zana gutabara. fagitire twishyureho. Njye ntabwo ndi Fagitire. umuseriveri. Sibyo? Ndakwiye, ntabwo ndi umuseriveri. Neza amafaranga ngende. Nzovu, ishyura amafaranga y'abandi. Reka nze. Gira bwango cyangwa ukibe. Reka Uwo muntu ufite usumbana, mbanze ngugire nk'umununi. Oya se, kandi witwa Umunoni. He, nawe Ase uzabona neza. Nzovu, ubundi buriya Wowe yagushobora. ukebakeba. Nzovu, ubundi yagushobora. Urwembe ntabwo. Wakubise umuntu ubundi Urwembe bikagenda. ntabwo Ariko ye. witwaje. Nzovu. Ntabwo witwaje. Ese ntabwo. Ese ubundi Ese uri kubona neza. zino mpeta, uri kubona zino mpeta Oya. zose ziri inzembe, ntawe gushkoratura wambe sire we. Nakubita. Kubeta umuntu wese wankubise, ubundi wowe wankoraho? Umva si- Wowe wankoraho se? Sigaho, njye ntabwo tunakuraho. Ubundi kuki ufite ubugambo bwinshi bite byawe? Nzovu arakunkubitira. Nzovu arakunkubitira. Nzova ari kumwe binkoraho nyine. Nzovu, kubita umuntu ariko. Oya, ntabwo Vuga make. namukubita. Vuga make. Oya. Vuga make, sibyo? Ah, oya. Nzovu, kubita umuntu. Abangaba Eh. Bafite inzembe bagukato. Reka tugeze gakeya. Vuga uzigamiriza amafaranga yanjye, nibyo nshaka, nigendere. Ubundi uza kumuririza gute? Mpereza amafaranga yanjye. Mbese ubundi Cyangwa ipantaro yanjye uyifatanye ikata ku buryo n'ikindi gihe None se Eh. imyenda yanjye ntiri iwawe? Reka ndebe telefone nyakwezi kuri telefone yawe. Shishwa ngaho rero, ihute. Agomba kongera kandi. Twakongera amabyi hanze ngo mbese muti nkawe ninde wakugize? Wase Wakuze nyanga. Buri wese agira ikibazo rero ni iki? Ni cyese. Ah, njye nje Kuza gutabara. kumururiza ni ukubera iki? Njye nta kibazo mfite. Yego, aha ni wowe. Oya, baramamagaye, reka Nzovu aza. Baraguhamagaye, sibyo? Reka Nzovu aza. Ah, si iwanjye. Nje kukwishyuriza. Si wanjye. Uranyishyuriza se? Nabigusabye nawe taha. Oya, se, Wagenda se? Aha ni iwanjye. Njyewe mbonye nusha urusaku ngo rurabera aha Icyo ngaha. uke ni iwanjye, ariko taha. Nahe? Ku munezero mwiza utuje. Nzovu, ngo wishyura umuntu w'abandi. Nzovu, numva aho ngaho. Eh, none ntabwo ushaka ko nakwishyura? Nzovu, byere n'umwishyure noneho. Nzovu, byere n'umwishyure. Yibeshye avemo hariya. Mbese Imbwa ushaka zimurigate, zimurigate Ngiye hose. gutwara Nzovu, nakwishyurize Uje tugende. kumutwara gute se? Wamuzanye aha ngaha, uzi igihe ahazi? Nakwishyurize tugende. Ko abantu mukunda kwihurudutsa cyane. Nyine Nzovu, ngo wishyure umuntu, uze tugende. Yibeshye avemo Urabona hano. tuba dufitanye urayobye wowe. Inkweto zanjye yazifashe. Reka nkwishyure, reka Ishyura mbese. Reka nkwishyure, reka nkwishyure. Zana. Kuri telefone, reka nkwishyure. Ngwino hano. Nasi inkweto zanjye ko wazifatire, reba we. Bereza. Reka nkwishyure. Sha, Mbwira nomero yawe nyine. Ishyuzwa aha ngaha. Mbwira nomero yawe. Bereza niyishyuremo. Yakira. Bereza. Ntuvaneho menshi ariko, cyangwa agatelefone Isoni. ugiye kugatwara. Uyu mwanda sinawutwaramo gute? Umwanda no muri toilette se? Sina none uwo muri toilette imeze neza, iyi ngiyi wagira ngo. Umva, shyiramo hano nimero, nako shyiramo nuza password yawe, shyishwamo amafaranga byose ushyiremo. Akanyenyeri. Akanyenyeri mabere nyoko. Mabere, mabere. Ututse nyokobukwe. Nyokobukwe na bene wanyu nawe inseke. Ntabwo aha ngaha twaje guseka, ndakwiyamye. Ututse nyokobukwe. Aha ngaha ntabwo twaje guseka. Nacecetse gamwe ubu. Tuza Nakwishyura. rero. Nakwishyura. Nyine ugabanya amagambo. Nagabanyije, Ubundi nakwishyura. ubu ngubu yanyishyura, ubundi n'amagambo menshi ufite. Nakwishyura ze. Reka se nkwereke. Ishyura ze tugende, Nzovu. Urakanda akanyenyeri kandi nagakanze, shyiramo Eh, gusa wagakanze. amafaranga na password. Password. Rimwe. Cyangwa amafaranga ariko. Amafaranga ubundi warize. 50,000. Ntabwo stress. Agafuka k'umuceri kabona karagiye. Mbese reka ishyizeho 500. 500. Ushyizeho 500. Senga ni Nawe yongeyeho zero ariko. Ongeraho amabere ya nyoko, shyiramo. Amabere. Mwambabaro winsekera nawe, ntabwo nkeneye kunsekera. Ariko njyewe reka Hano birakaze. nakwishyura vuba. Ku mafaranga ngenda roze. Ndashaka kwishyura. None se? Tukagenda, tukigendera. Nzovu, ishyura ko Amabere ya tugende. mama niyo abaye indi zero, reka nshyire amabere ya Shyiramo mama. ba nyoko. Reba, sawa. Bashyizeho. Shyamo wa mbese. Nabishyizeho 50,000. Usanze izina ririye se? Birayobye se? Ujya Kandi muri kino ko turebe. Kirere. Arayobye. Ni kirere. Kirere na bene wanyu neza mu mbese iriwe bora ni kirere. Arayobeje se? Nzi ngo uyobeje amafaranga. Wa ntabwo yabeje, ntabwo yagashyiramo. Jitafu ni bora. Shyiramo. Jitafu. Ziba. Shyiramo aho ngaho. Okay, 700. Barakwirenza kabisa. 1 2 3 kandi amazina, okay, nanibeshye, ni bora. Basi gato nyine turebe ko yagiye. Oho, okay, nta kibazo. None wamvira mu rugo. Nzovu, Nawe ngo ukamvira mu rugo. Ikibazo cyase ni cyiza. Yego. Nzovu, ugende uzane ishati yawe tugende. Buretse gato. Ndetse Ugenda mu rugo. sinkwishyura. Buretse gato. Ntibishyuye se? Buretse yego, aha ni iwanjye. Ndabwirwa niba. None ko nyishyuye 50,000 twavuganye, amashuka yari yose yayemeshe. Kaho. Kuyamesesha shyira 2 byo wambwiye. Ukize yego ko aho yakandagiye yahakoropye. Shyira kino 1000. Nze bora. Bora na bene wanyu. Umwe avuga 50,000. Abagabo babanje Itonde. abagabo Ahandi babanje bandi ntabwo ari muri kwaka loji, amashuka ndakuyama. yawe. Ah. Ngiye kubishyurira, ngiye kugukubita. 200 n'umugabo wa mbere nashyiraho 200. Shyiraho amafaranga 3000. Kamyimuke uyu mwanza. Kuko imbesire gira vuba vuba. Siko mwibonye ubwo rero mwariteretse ngo umuhungu umukobwa wese ngo uzaza ngo mukamurya. Gashya amafaranga tugiye tugenda. Asu. Uranaryoshye. Wongeye kunyweraho agasaza. Uranaryoshye. Kandi ubwo uri byakunaniye. agasaza wanyishyuye. Shyiramo. Nzovu, kandi byakunaniye. Nashyiraho Ku 300. kantu wagira ngo ni agaci gacira mu ntuza mu gikombe, yewe gacira mu nabwo ni mu gikombe ni mu Ndizera ko nta kindi nkorogoyi. yabishoje Nta tugende. kindi. Cyangwa pasi wagiye ushyiramo ibyo 300. Twadi 1 2 3. Uzi igitangaje? Byagiye bora byagiye. Uzi igitangaje? Ubu ni 5 na 3. Ugiye gutaha none wambaye bogisi. Ibirenge kandi. se oya. Nakubwiye ngo numvangire. Ujye umenya ko- Ndavuze ngo kuramo iyo pantaro, gira bwawe Yesu. Ndetse Nzovu. Asa nkaho uri mu bikini. Gusa ugiye kuramo box y'ikiho. Nayo bogisi ari kumana ipantaro ni 3 Ariko we. ni iki? Ni 3. Mbese Ndayifite. ntiyakwishyura Ibintu amafaranga yawe? byose se nakwishyura 50. Aha ni iwanjye ariko none roje yayishyuye, roje yayishyuye. Roje se. Ariko ntawe urimo arananizanya nawe. Oya. Kuramo bene wanyu. Bora nkuremo bene wacu. Akundi kamubaza. Mwananizanya. Se. Ubundi kamubaza mugabo. Ubundi waje wenyine? Njyewe nza njye. Biriya bikamera ni ibiki biri kuza aha ngaha bibiza bituma? Kamera niyo igomba muba muri ku karubanda. Turi kwa rubanda se ni ngombwa muzane kameramani? Yewe ahantu ugenza. Wa kameramani yazimye icyo gikamera. Bantumije afise. Zimya. Kubita umuginga. Zimya, ntabwo ushobora kuzimya. Arayizi iki se kamera? Ntabwo ushobora. Afite amenera kamera ariko. Zimya bene wawe. Afite amenera kamera ariko. Kubita. Afite amenera kamera. Bene wawe. Kubita. Afite amenera kamera. Zimya. Afite amenera kamera. Zibye abanyamakuru. Oya, zimya bene wanyu mu kameramani. Ariko mwajimije. Rukundo.